Reka nanone mbasuhuze mbonereho kubifuriza gukomeza kugubwa neza no kugira ibihe byiza. Umwanya nifuje kubagezaho inkomoko y'izina mu miko y'abakobwa. Imiko y'abakobwa iherereye mu ntara y'Iburengerazuba, akarere ka Ngororero, umurenge wa Kageyo, akagari ka Mukore, umudugudu wa Rusenyi. Iri ku musozi wa Kageyo hepfo y'ahahoze ingoro y'umwami Kigeli wa kane Rwabugiri. Uturutse aho ku Mukore wa Rwabugiri ni muri kilometero imwe na metero 355, ukurikiye umuhanda werekera ku biro by'akarere ka Ngororero. Kera hari muri Kingogo. Umushakashatsi ushinzwe amateka ashingiye ku bisigaratongo mu nteko y'umuco yavuze ko mu miko y'abakobwa ari ahantu ndangamurage h'amateka, kuko ariho hiciwe umugabekazi n'abamikazi bose mu itanga ry'umwami Ndahiro wa II Cyamatare. Nk'uko byasobanuwe na Alexis Kagame mu 1959 mu gitabo Inganji Kalinga ku ipaje y'160 yanditswe agasobanura amateka yaho. Harangira hati mu ipfa rya Ndahiro wa II umugabekazi Nyirandahiro wa II Nyirangabo afatanwa n'abamikazi bose, Abanyabungo bababambira ahantu mu Kingogo hitwa ku miko y'abakobwa, ubundi hakitwa no ku Rwegekangabo. Uretse aya mateka yo ku ngoma ya Ndahiro wa II Cyamatare, abaturage benshi bagaragaza ko batazi neza. Hari ibindi bisobanuro legends ku miko y'abakobwa usanga ari byo byabaye uruhererekane mu bahaturiye kurusha amateka yaho nyakuri. Ntagwabira agaruka ku bushakashatsi bakoze ku mateka y'u Rwanda n'ibisigaratongo bahawe n'abaturage batandukanye. Ati igisobanuro cya mbere twahawe n'uwitwa Makinarodi Theophile, avuga ko akomoka ku mubyeyi we n'abari urungano rwa se. Ni ukuvuga ngo umwami Kigeli wa kane Rwabugiri yaba yarahazanye abakobwa 8, bose bizeye ko azabarongora. Nuko ahageze ahitamo umwe aba ari we arongora, abandi 7 ategeka ko babubakira hamwe. Abo 7 ngo babonye ko atabarongoye bariyahura, babashyingura ahaje kwitwa mu miko y'abakobwa, banahatera umukwe. Igisobanuro inteko y'umuco yahawe na Niyitegeka Alphonse nawe avuga ko yumvanye abantu benshi. Ni ukuvuga ko abakobwa bakundaga kuhacira imyeyo, bukeye baza kurigita, bivuze ko bashobora kuba harimo iriba. Aho hantu ubu harangwa n'agahuru. Kera ngo habagamo umunyana, agasimba bivugwa ko iyo ukabonye ntugire uwo ubibwira biguha kuramba. Ntagwabira asobanura ko umuko witiriwe aho hantu ubu utakigaragara, keretse ibishibuka byawo. Abahaturiye ariko bemeza ko bawusanze. Igihe kiza kugera abantu bakavuga ko babona usa nk'uwika urigita. Hashize igihe ngo baza kuwubura burundu. Ati kubera ko ari ahantu hakikijwe n'agahuru katinjirwamo, ntibyashoboraga gusobanukirwa neza iby'uwo muko. Ubu kubona hari ibishibuka byawo birabatangaza. N'abahigi bo hambere bemeza ko ari imbwa zabo ndetse n'inyamaswa bahigaga byose byakikiraga ako gahuru, ntihagire ihirahira ngo yinjiremo. Ntagwabira akomeza avuga ko muri iki gihe bigaragara ko ako gahuru kagabanutse cyane, nubwo ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwatangiye kuhakoma no kuharinda ibihangiza. Ubu aho mu miko y'abakobwa ni umurima wa mpande eshatu
urimo agahuru gafite ubuso bwa are enye, kagizwe n'amoko atandukanye y'ibyatsi n'ibiti, harimo imihokoro, mana yeze, imikeri, umuhanda baboneshaga inkoko, isagara, umushishiro, icyatsi kivura amakore y'inka, urukarara, umukondogoro, umurara, umukamba, umwungo babazagamo inanga, umukuzanya, umutitsi, umubirizi, inturusu iteye ku igongo n'imiko y'imishibuka.